Anshuti bakunzi ba ingenzi online, uyu ni umwanya w'andi makuru agezweho kano kanya ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2024. Mbifuriza no kugira umwaka mushya muhire, ndetse uzababere w'amata n'ubuki, ndetse n'imigisha iziritse ku yindi. Kuri icano rero, icyo mutumenyereho cyangwa se bimwe mu byo tumaze kugira tumenyekanaho, ni ugukora ubusesenguzi byimbitse ku ntambara ikomeye cyane imwe iragenda ihuza M23, ndetse n'intambara ishobora kuba yarota hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Repubulika ya Kongo, ndetse nanakomoza ku bijyanye n'ingabo zikomeje kurundwa ku mpaka y'u Rwanda ndetse n'u Burundi. Yewe mvuge no ku bijyanye n'abasirikare ba Kongo benshi cyane bashyizwe hafi n'umujyi wa Rubavu. Ese ibihe byaba ari intambara Tshisekedi yari yasezeranyije abaturage, by'umwihariko mu gihe yiyamamarizaga kuyobora kino gihugu cya Repubulika ya Kongo? Gusa uko mwabyumvise ku murongo wa telefoni, ntabwo ndi njyenyine, nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye uherereye hariya muri Repubulika ya Kongo, nkaba ngiye kumubaza ibijyanye cyangwa se bino byose hamwe muri rusange, akaduha ukuri ndetse tukanaganira byinshi cyane tujya dukomoza uko byaba byifashe ku mbibi z'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Repubulika ya Kongo. Yewe tukakomoza no ku mubano w'u Rwanda n'u Burundi, nawo ukomeje kugenda uzamo agatoti. Mwaramutse neza uyu munyamakuru, abwana munyamakuru, mwaramutse neza abwana munyamakuru, mwaramutse. Mwaramutse neza, mwaramutse mute? Amakuru ki imwe mwaramukanye, tutwaramutse neza, nta mahoro. Natwe kugeza kuri aya masaha ntabwo ari amahoro. None nk'umuntu uherereye muri Repubulika ya Kongo, hari byinshi twifuza kukubaza kugira ngo benshi badukurikiranye babashe gusobanukirwa. Urabona Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yamaze gutsinda amatora, ndetse hano bakaba byanagiye binagaragara ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakore kugenda bagaragaza igisa nko kuba bakurura cyangwa se bakora imyigaragambyo. Rero mbere yuko twinjira mu bindi, katubanze turebe ese iki kibazo cya Kongo ubona kiribuze kurangira abanye imyigaragambyo cyangwa haraza kwishwa izindi nzira, dore ko batavuga rumwe n'ubutegetsi bakomeje kugenda bagaragaza ko bifuza ko amatora yasubirwamo. Ese kuko urabona amatora ari busubirwemo cyangwa haraba imyigaragambyo nk'uko bigenda bigaragara? Gusubika ko amatora byo ntabwo bishoboka, nicyo nakubwira. Kugeza ko ngubu igishoboka ni uko bagomba kubyakira, abatari bubyakirwe, abatari bubyakire baricwa. Yego, kuko nibajya mu myigaragambyo nta mikino hano hateguye abasirikare benshi za Lumumbashi, mujyi wa Goma barari benshi bateguwe ko niharamuka habaye imyigaragambyo bari bugihoshe, kandi nta mikino bafite bya byose bigihana mu maso, ndetse n'imbunda za nyazo noneho n'ibibando z'abapolisi ndetse n'abasirikare barimo benshi cyane bari buhite bahosha imyigaragambyo. Aba ari bo bigerageze kugeza kuri ubu ngubu uduce twakekwaga ko dushobora kubamo kuzimo abasirikare zino za Lumumbashi iri muri Kasai Orientale, aho zihuzemo abasirikare ba FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi. Nibyo koko, none kuvuzemo n'ingabo z'u Burundi, se mbere yuko wenda nkubaza ku kijyanye no kuba Antoine Felix Tshisekedi yifuza kuba yapanga cyangwa se yatera igihugu cy'u Rwanda nk'uko yari yagiye abigaragaza, none twagiye tubona ndetse turumva amatangazo akomeye cyane agaragaza ko hari ibitagira neza hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'u Burundi, bitewe n'amagambo Antoine uriya mugabo uyobora u Burundi, ubwo ndavuga Evariste Ndayishimiye, we ubwo yavuze ko Red Tabara ihabwa indaro ndetse ibiribwa n'ubufasha bukomeye cyane n'igihugu cy'u Rwanda. Wowe waba ubyemeza ute? Ese ubona Red Tabara ifashwa n'u Rwanda cyangwa se igihugu cy'u Burundi nabona nacyo cyaba cyiteguye gushoza intambara ku Rwanda? Cyangwa nanone kinakubaza, urabona u Rwanda rwo rwarasa ku Burundi cyangwa se rwake ruribuze gusohora itangazo rikomeye ku gihugu cy'u Burundi? U Rwanda waroze u Rwanda kurasa ku Burundi? Yego, cyangwa u Burundi bukarasa ku Rwanda? Ntabwo bishoboka, kuko u Rwanda rwo rukorana n'ubishaka kandi rukarwana n'ururwaye. Yego, kugeza kuri ubu ngubu bavuga ngo ingabo z'u Rwanda zirarasa ku gihugu cy'u Burundi, kandi igihugu cy'u Burundi bwo ubwacyo kitarashe. Igihugu cy'u Rwanda ntabwo ari uko gikora, igihugu cy'u Rwanda gikunda amahoro, nk'uko bamwe bagenda bavuga ngo ibiki ngo kirabangama, ariko ibyo byo nta kuri kuba kurimo, kuko kugeza na n'ubu ngubu muri cya gihugu cy'u Burundi babonye ko hari imiryango mpuzamahanga yagiye ikaya uyu perezida Evariste Ndayishimiye kuba ikomeje kugenda agereka ibirego ku Rwanda ko rutera inkunga uyu mutwe wa Red Tabara, ndetse banatangiye kuvuga ko umuperezida nawe atangiye kunanirwa, niba atangiye intege nke kuzigereka ku gihugu cy'u Rwanda. Yego,
none ikintu nakubaza mu gihe cy'u Burundi cyaza kurasa ku Rwanda nk'uko Kongo yagiye ibikora mu byiciro bye bitandukanye urwanda rwakongera rukabirebirira gusa cyane rwo hari reaction rwagaragaza kugeza ko ubu wabonye video isoza umwaka Perezida Paul Kagame yashyizeho cyangwa ijambo yavuze yego yabwiye Tshisekedi ko yifuza gushwanyaguza u Rwanda ahubwo ariwe uzashwanyagurika none u Rwanda rufite ubushobozi bwo kuba rwashwanyaguza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubwo bushobozi burabufite bwinshi burahari cyane ushingira kuvuga ko buhari kandi twaragiye tubona ibitwaro biremereye bya Kongo ndetse twaragenda tuguyimvira amagambo akomeye yagiye avugwa n'uyu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo nihe ushingira ubwo ko igihugu cy'u Rwanda cyaba gifite ibikoresho cyangwa se imbaraga zo kubasha guhangana na Kongo nyamara Kongo ifite ibikoresho bihambaye twaragiye tubona ama drone ndetse na za Sukhoi 25 na za misiles zishobora kugera i Kigali zivuye i Goma umunyamakuru ibyo n'ukuvuga nuko nawe utarabona izi ngabo z'u Rwanda kuko ntago ngabo z'u Rwanda zibigaragaza ntabwo buri kimwe zose zishyira hanze wamenya zibafite ibihe buri uzatinya umuntu uhora wicecekeye kuba rero Kongo yo igura kandidati ikerekana yaba ifite intwari ikayerekana kuko ikayerekana ngo ntizarasa u Rwanda icyo gihe uri kuvuga ati reka mbereke ibyo nzakoresha namwe mwitegure uko muzabyirinda kuko ntabwo umuntu wabibonye ko ibuye mu kinyarwanda baravuga ati ibuye ngo inzibuye ryagaragaye ngo niba rikije isuka yego kuko niba wereka abantu ko ibyo uzabateresha bazabariteguye imbere ibyo uzabateresha bazashaka ibizabirwanya yego ibyo byo kuvuga ati ngo igihugu cy'u Rwanda ngo mucyashwanyaguza igihugu cya Kongo nabyo ntabwo bavuga ngo ni trufu kuko ntabwo bari mu ihangano ryo kuvuga ati ngo bashwanyaguzanye ahubwo ni uko Kongo yishaka guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ibyo nibyo bidashoboka nabo ni kuvuga ati igihugu cy'u Rwanda cyo gishaka gutera igihugu cya Kongo ntabwo kibishaka ahubwo igihugu cya Kongo nicyo gishaka gutera igihugu cy'u Rwanda kuko mwagiye mubibona ko n'abazarindo batangiye kurundwa ku mipaka icyo ngicyo nicyo nshaka gukomozaho none twagiye twiyumvira Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo avuga ko mu gihe yaba amaze gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu yo muri mwaka 2023 by'umwihariko yabaye ku itariki 20 ku kwezi dusoje kukuboza dore ko uyu munsi turi ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2024 rero uyu mugabo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yagiye atangaza amagambo akomeye cyane dore ko yanagiye avuga ko namara gutsinda amatora azahita atangiza intambara ku Rwanda ndetse mu gihe yamaraga gutora yahise avuga ko agiye kugura ibikoresho bikomeye cyane byo gutera cy'u Rwanda twagiye tubona zimwe mu ndege zagiye gukorerwa maintenance muri Georgia muri Aziya y'Amajyaruguru ngo ariko mvuga niko navuga ndetse uyu mugabo Antoine Felix ubu tugiye kuvuga akakanyamagingo ya niwe perezida wa Kongo mushyashya mvuze ngo yatangiye kuyobora indi manda izamara imyaka 5 yobora kino gihugu none ntago twakitega intambara ku gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ntago twatekereza ko uyu mugabo ibyo yavuze agiye kubishyira mu bikorwa na ntambara mbona hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Kongo ushingiraho kandi twakoze twagikomeje kubona iyi wazarendo irundwa ku mupaka w'u Rwanda nako kandi tuzi neza ko muri wazarendo harimo na FDLR kuba bari kuyirondaho ni kimwe ndetse no kuba batangiza intambara ni ikindi ibyo barabikoze inshuro nyinshi cyane aba barunda ariko ntacyo bigeze bakora nabi kubwiba uyu Tshisekedi amaze kuvuga inshuro zirenze 11 igihugu cy'u Rwanda kagiye kugitera akomeza ashobora nta nimwe yigeze agitera neza ko ngubu nubwo ari kuvuga ati ngo yagitera abashobozi ubu ngubu afite kuko yateye igihugu cy'u Rwanda kuko ntabwo yarwana intambara zigera kuri ebyiri arwana na M23 abonye na Alliance ku munsi w'ejo yakoresheje inama idasanzwe hari irucuru ikoresha iri kumwe n'abayobozi bakuru ba M23 barimo ba General Zoltan Makenga harimo ba Bertrand Bisimwa harimo ba Major Lingoma ibyo bigaragaza ko nabo bafite umugambi udasanzwe ahubwo bo bashaka no kumuhirika ku ntsinzi ni gute rero wavuga ati arajya gutangiza intambara ku gihugu cy'u Rwanda kandi no mu gihugu cye harimo intambara yamunaniye urumva wowe ibyo bintu bishoboka byo kuba yatengararwana ni afite ubushobozi Tshisekedi kuko ubibona igisirikare cye cya FARDC gifite ubushobozi bwo kurwana intambara ebyiri imwe ku butaka bwe iyindi ku bundi butaka bw'ikindi gihugu rwose niba yarananiwe na M23 kugeza kuri ubu ngubu uravuga ati ngo ararwana n'igisirikare cy'u Rwanda RDF cy'umwuga ubwo buryo urumva bushoboka wowe
Biragoye cyane muri Afurika ko igihugu kimwe cyarwana intambara mu gihugu ku ruhande rwacyo ndetse kinarwana ku bundi butaka. Gusa twagiye tubibona nko muri 2019 ubwo ingabo z'u Rwanda RDF zahanganaga n'umutwe w'inyeshyamba za FARN muri Nyungwe, kandi runafite abasirikare muri Mozambique ndetse na za na hariya muri Central Africa. Ibyo twagiye tubibona bivuze ngo na Congo ushobora gusanga ubwo bushobozi bifite. Ibyo biratandukanye cyane kuko hari abaragiye muri misiyo mu Rwanda barasigaye abandi benshi cyane. Ibyo biratandukanye kugeza kuri ubu ngubu. Ibyo rubyiruko uvuga ntabyo uzi kuko hari nta ntambara iba iriyo wavuga ngo iri hafi hano, ariko reba Kongo yaba iri kurwana iri kurwanira hafi n'ubundi y'igihugu cyabo. Urumva M23 barimo irimo irabarwanya ndetse ubwo yaba iri no kurwana n'igihugu cy'u Rwanda, kandi ubwo ikirwanyije nacyo cyabarwanya, ntabwo cya ntabwo bakirwanya gusa ngo cyo kibarebere kibihorere. Bumva ko nta kindi cyaba uretse ko nabo bahita batangira kugitera baramutse bashoze intambara nabo babasubiza. None ibintu bya bigoye mego inkweto yahita ibonera noneho kuhita ifata umujyi wa Goma neza. Icyo gihe benshi baba bahugiye ku ntambara y'u Rwanda ndetse nayo inkweto ikahita ibashwanya guzahara umujyi wa Goma ikawufata sakika biyayifashe ndetse yanakomeza no mu bice byo muri teritwari zirazahuvira mu bice bya Kivu y'Amajyepfo. Ubwo rero bivuze ngo ku batuye hafi y'imbibi z'u Rwanda na Congo bakomeze bitege udutero shuma twa hato na hato, bitewe n'uko mu gihe iyi Wazalendo iri hafi y'umupaka w'u Rwanda, kandi twagiye tubibona ko Wazalendo igira ingeso yo kurasa ititaye ku byo irimo. Bivuze ngo Wazalendo ishobora kugenda irasa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse mu buryo bwa hato na hato, cyangwa se ikanagenda itera mu gihugu cy'u Rwanda, kuko twagiye tubibona mu minsi yagiye itambuka. Ntabwo utwo dutero twabaho, igihugu cy'u Rwanda icyo cyarabikemuye, cyanavuze ko amakosa yabaye mbere atazongera gusubira. Ntabwo tuyifate nk'amakosa yabaye atazongera gusubira, ntabwo yasubira kuvuga ati ngo kongera kuharata ibisasu, ibyo byo ntabwo bizasubira. None iyi M23 nayo wenda twihutamo gake nabona igihe kiri kuducika. M23 urabona irimo iragenda yiyungura abandi bagabo bashyashya bashobora kuba bafite n'izindi mbaraga twe tutarabona cyangwa tutazi. None M23 nta kaboko k'amahanga ubonamo ko ubona irimo iregera bikomeye cyane umujyi wa Goma, ndetse n'ikigaragara cyo no kubidafata umujyi wa Sake nabyo bikaba ari ubundi bushake, cyangwa se bari hari ikintu basaga nk'aho bategereje. Se kuba bagaragazaga ko bategereje ko amatora arangira, ubu M23 yabitegereje cyo kugira ngo ifate umujyi wa Goma, cyangwa se kugira ngo ibe yafata umujyi wa Sake. Ikindi kandi tuzi neza ko mu gihe M23 yari yatangaje ko mu gihe Antoine Felix Tshisekedi Chilombo yafata ubutegetsi yasubira ku butegetsi, M23 izahita irahiza perezida wayo mushyashya. None aka kanya ntabwo biraba. Ese M23 ibyo yavugaga yari bihagazeho cyangwa se bifitiye ubushobozi, cyangwa iyi M23 agira ngo itere igitutu ndetse n'ubwa Tshisekedi ntiyamamaze? Ese twitege kubona perezida Bertrand Bisimwa ndetse na Tshisekedi barahirira icyarimwe mu bihugu bibiri bitandukanye, cyangwa dutegereje kubona Tshisekedi yirukanye M23 ku butaka bwa Kongo nk'uko yagiye abivuga? Ibyo ntacyo nakubwiraho bwana munyamakuru, kuko kugeza kuri ubu ngubu ntabwo bavuga ngo M23 ntabwo yari biseriye, kuba yari iseriye kugeza na n'ubu iracyari kurwana. Iyo bavuga ati rero ngo barahirahira bose, oya, kanya ntabwo ari aka kanya. M23 izarahira nyuma yamaze gufata neza, yamaze gushyira ibintu byose ku murongo Sake ifite, noneho umujyi wa Goma nubwo itawushaka ikabanza igafata utume duce tuyegereye, ku buryo ibuze inzira FARDC abari muri Goma ahubwo bakamanika amaboko batanarwanye intambara. Ibi rero nibimara kuba rwavuga ati ngo uyu Bertrand Bisimwa yarahira kuyobora leta ya Kivu, ariko biranashoboka ko na Koloneli Nanga babyumvikana akaba ari we uyobora Kivu, iyi leta ya Kivu, kuko wabonye ko nawe yamaze kwinjira hariya muri Kivu ya ruguru. Yego, bivuze ngo habaho amatora Bertrand Bisimwa na Koloneli Nanga rero bakiyamamaza, hari n'ukuntu bakumvikana umwe akayobora. Byakunda ibyo ubona byakunda buriya? Byakunda cyane. Nibyo, niba byakunda ukundi ko n'umutekano utifashe neza ahangaha, ndi kubona ibintu by'akazi. Yego, wabona ndetse ukamvugisha mu kanya gato, kuko ngo ndi kubona ibintu by'akazi, abavuga bo mu Kinyarwanda abona batamerewe neza.
murakoze cyane ka tubaretse tubonye gutubira mu kanya uwo yari umunyamakuru wacu rero akaba aducitse mu gihe biba bitifashe neza hariya muri Republika ya Demokarasi ya Kongo turaza gukomeza ikiganiro cyacu mu kanya kandi tunabwira ko tukomeza kubashimira ukuntu mutugaragariza hano ku Ngenzi Online mukomeze bugire umunsi mwiza ndetse turabifuriza kugubwa neza ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere icaho